kintu bigeze bakubwira bakakubwira ko babanje kumenye baraye badumaze iminsi babimenyesheje DPC weho ntibabikumenyesheje ukabona bakwituye hejo kandi bakaguha amasaha banagushyiraho banagutunarika ngo niwe ngo baragushyiraho amapingu iyo polisi databara bari bayanyambitse da uhisiye uyu ni rwagasore Remi utuye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Muhima akagari ka Tetero twasanze arimo gusorwa no muhesha w'inkiko w'umwuga avuga ko amusora binyuranyije n'amategeko nkuko bigarukaho bombe ikibazo ni iki mubona nyine ndi gusorwa iwacu bwerekeza iki ni ikibazo kimaze igihe byatangiye muri 2017 ubwo narindi gukora masters i Kampala basi twumva ko ngo mukuru wacu ari kuhagurisha dutangira kudiringa nge n'abashiki banje dutangira kudiringa n'inzego z'ubuyobozi zinaha tujya mu kigo twandikira ikigo cy'ubutaka dutambamira dushinganisha tuza kumva ko ngo finally yahagurishije ariko tubyumva gutyo ari tubifata nka za rumazi kugeza igihe ngewe nziye ngasanga haragurishijwe koko bo bavuga ko ngo hagurishijwe miliyoni 25 bitangaje ahantu hangana gutya amplacement nk'ingi kumva ngo ni miliyoni 25 bumva nabyo bidashoboka nyine ariko nibyo bivugwa ngubwo icyo gihe nagiye kubona bonus yaraje kugira ngo menye ko hagurishijwe rero mana nagiye kubona bonus yaraje azana n'imyanzuro y'inkiko yemeza ko hagurishwa azana n'ikintu cy'igipapuro cyiswe ko ngo ari inama y'umuryango bizungura mutungo cyakozwe na mukuru wacu kuko ni nawe wanahagurishije muri iyo nama byitwa kumenya n'abashiki banjye twari duhagarariwe nta muntu twigeze tubwira ngo waduhagararire komeza asaba ko yagakwiye guhabwa ubutabera n'inzego bireba kongera gasubizwa imitungo y'iwabo icyo umuntu asaba muri situation nk'izi ngizi ni ibintu byagiye bimwe inyandiko mpimbano hagurishwe mu buryo bw'amanyanga hateshwa agaciro hagurishwa ku mafaranga adakwiranye naho umuntu umwe arabikora gutyo afatanyije n'umuntu wigize ikinani witwa Materine nyine ngo ni ushinzwe kwambura imitungo y'abantu mu Muhima ntumbaze wabimuherwe ubwo burenganzira ariko bangaba bose bafite impungenge ze ni umuntu nyine uzwi yabaye celebre ni star nyine ni superstar bas umva muri situation nk'iyi kuvuga ngo baraje kugusohora mu nzu ahantu utigeze ugurisha utazi uburyo hagiye kuri wowe none urifuza icyo umva hakorwa iki icyakorwa nuko nahabwa ubutabera n'inzego kuko iyo umuntu avuga ati nta wansindiye Nyamirambo aho narahaguze kandi kuko mwahagera bakirengagiza uko kuri kose ikintu bigeze bakubwira bakakubwira ko babanje kubimenye baraye badumaze iminsi babimenyesheje DPC weho ntibabikumenyesheje ukabona bakwituye hejo kandi bakaguha amasaha banagushyiraho banagutunarika ngo niwe ngo baragushyiraho amapingu iyo polisi databara bari bayanyambitse da uhisiye ntawe mfite wo kujya kuko ubundi iyo bashaka kugusohora mu nzu byibuze barakwandikira bakakubwira bati igihe iki n'iki n'iki tuguha igihe kingana gutya uzasohorwa tuzagusohora twari twaravuganye nabo twagiye tudiringa nabo basobanuye ikibazo uko kimeze basobanura ko ibyo bintu bintunguye kuko nubwo no kugira ngo bateze kashe mpuruza umwavoka wanjye yambwiye ko yajuriye muri cya gihe cyaguma mu rugo nicara nzi ko yajuriye dutwaratanze amagarama y'urubanza tugiye kureba tureba dusanga ntiyigeze ajurira basi urumva ibyo ni biba bikuguye hejuru ejo bundi tujya mu kato gusohoka mu kato k'iminsi 30 ni ukuvuga ngo n'ubushobozi wari ufite bwo kugira ngo ushakishe ahandi uba wabwifashishije uri mu kato kwita usohorwa mu kato usohoka mu kato bagahita bagusohora mu nzu nta kintu bigeze bakubwira bakakubwira ko babanje kubimenye baraye badumaze iminsi babimenyesheje DPC weho ntibabikumenyesheje ukabona bakwituye hejuru kandi bakaguha amasaha banagushyiraho banagutunarika ngo niwe ngo baragushyiraho amapingu iyo polisi databara bari bayanyambitse da uhisiye ukora rwose ampaye iminota itarenze 30 ko nta gihe cyo kuntaba afite ko ni ntindiganya banyambika amapingu hatanga itegeko ry'uko banyambika amapingu nibwo uyu mwafandi uyu mwinspekita ahuruye ndabwese noneho mugiye no kumfunga amapingu nta ngize kuba ndi kurenganywa gutya ngize kuba ntategujwe mfite ngize kuba nta n'ahantu mfite wo kujya
umuhungu wo gutya ese solution ukunyimbika mapigo basi nimanya bika uhagurishije umuvandimwe wawe amazina ye kandi uhungu ngoje twarukunde meri ni n'umunyamategeko ni umunyamategeko nyine azi gusobanura ibintu neza mu buryo bujyanye n'amategeko amazina yanjye nitwa Ukurikiyezu Clément nange nkabamvuka mu mudugudu w'Iniganda mu kagari ka Tetero mu murenge wa Muhima iki kibazo rero ni ikibazo n'abaturanyi tuba tutishimira ubwo igihe cyose tuba twumva ikibazo tuba twumva ko nimba kino mu nkiko kigiye gukemura kwa ko barimo amanyanga ariko aho ubona ibibazo mu manyanga none tutajya kure ubona aterwa n'iki araterwa kuko ngewe ingero zirahari izo ngewe nazigwa ko hari ibibazo biri hano by'uyu nguri ko nari gusohora mu nzu ko ibonye hari isoko hano hirya naryo uwo mugabo bita materine bihora mu nkiko ahora siragiza abantu yabushije amahoro none kugeza isaha bakubwira ngo umuvandimwe bashaka gufata ubutaka bw'umuryango akabagurisha wenyine ngo nuko yize afite amategeko akaba afitanye n'abandi bahurira aho hose biganye si wamenye uko bigenda ukabona umuntu umwanzuro ugomba gutanga si utanzwe n'umuntu yajurira akarwibaza gukura umuntu mu nzu mwe none nk'abaturage murasaba iki muri rusange icyo dusaba twese ubutabera kuko tuzi ko n'ubundi buyobozi butanga ubutabera kuri bose umuvandimwe abonye ubutabera ameze ko ejo nzabubona ariko nabo buri uyu munsi nabo ubone kubera ko ashobora kuba afite umuvandimwe w'umunyamategeko akaba arya ibindi byose akora n'ejo nandi ubwo nshobora kubura uburenganzira ndasaba rero kuba ubuyobozi bukunda abaturage babo bukunda yuko nawe urengana twasaba yuko mwarenganura uyu munyarwanda kuko nawe ni umwe mu bandi bashobora kuzarengana muri uyu murenge cyangwa muri uyu mudugudu wacu abamvuka ni umudugudu w'Iniganda mu kagari ka Tetero mu murenge wa Muhima dusobanura iki kibazo uko kimeze iki kibazo rero ni ikibazo nk'abaturanyi tuba tutishimira ubwo igihe cyose tuba twumva ikibazo tuba twumva ko nimba kino mu nkiko kigiye gukemura kubera ko abarimo amanyanga ariko aho ubona ibibazo ayo manyanga none tutarajya kure ubona aterwa n'iki ashingiye hehe araterwa kuko ngewe ingero zirahari izo zime none izo ngero nazigwa ko hari ibibazo biri hano by'uyu nguri ko nari gusohora mu nzu ko ibonye hari isoko hano hirya naryo uwo mugabo bita materine bihora mu nkiko ahora siragiza abantu yababushije amahoro none kugeza isaha bakubwira ngo umuvandimwe bashobora gufata ubutaka bw'umuryango akabagurisha wenyine ngo nuko yize afite amategeko akaba afitanye n'abandi bahurira aho hose biganye si wamenye uko bigenda ukabona umuntu umwanzuro ugomba gutanga si utanzwe n'umuntu yajurira akarwibaza gukura umuntu mu nzu mwe none nk'abaturage murasaba iki muri rusange icyo dusaba turasaba ubutabera kuko tuzi ko n'ubundi ubuyobozi butanga ubutabera kuri bose umuvandimwe abonye ubutabera nyazi ko ejo nzabubona ariko nabo buri uyu munsi nabo ubone kubera ko ashobora kuba afite umuvandimwe w'umunyamategeko akaba arya ibindi byose akora n'ejo nanjye ubwo nshobora kubura uburenganzira ndasaba rero ko ubuyobozi bukunda abaturage babo bukunda yuko nawe urengana twasaba yuko mwarenganura uyu munyarwanda kuko nawe numwe mu bandi bashobora kuzarengana muri uyu murenge cyangwa muri uyu mudugudu wacu sawa rakoze cyane cyo gukora rwose ampaye iminota itarenze 30 ko ntagiye cyo kuntaba afite ko ni ntindiganya banyambika amapingo ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha umaterine uvuga ko yaguze imitungo ntibyadushobokera dore ko twanagerageje kuvugisha umuhesha w'inyuko twasanze uri gusohora uyu mugabo akadusubizanya amagambo akayadutuka iyi inkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha natumye nukujya gutira wumvise nukujya gutira inyundo ikura imisumari wumvise kugira ngo n'amantuza n'imfunguzo zo gufungura igitanda nkabona ni karito ngapakira mu bibintu ariko ikindi nagusaba wowe tuza ushobora gutuma ariko ushobora ntabwo uramushyira ntabwo urabikora Gracias.
information.